basure turiye kuba ari amahoro. Haleluya. Turumva rero twishimye buriya isaha y'Imana yari ingiye. Isaha y'Imana yari ingiye, turicara, turabitegura, turavuga tuti ibyo byose dufatanyije n'uriya muryango, tuzaza kugera mu rugo rw'abana, tuzaza kubasura, tuze turebe uko bameze, turebe ko bari aho, dushime Imana, tunezerwe. Muri makeya ntanizimbye mu magambo, twaje kugera mu rugo rw'abana no kubasura. Si byo buriya, twaje kugera mu rugo rw'abana bacu, ariko twagira ngo banahaguruke. Nahaguruke dushobora twaje kujya mu rugo rw'abana bacu wenda ukamutse se ni bande, ariko twagira ngo n'ubundi bahaguruke mubarebe mugire bana basuhuje n'ubwo wenda bamwe mwira ngo cyangwa se mwana basuhuje muraho neza. Imana rero ibaho umugisha. Twaje kugera muri urwo rugo rw'abana bacu kandi turabona barahona baraho ari amahoro, turabona baguwe neza rwose bameze neza. Imana ibaho umugisha. Reka tubasabe n'ubundi biyicarire. Imana ibaho umugisha. Yee, muri uko kubitekereza rero kugira ngo duhe tuti ibyo byose, turagira mu rugo rw'abana tuje gusura abana, ariko umuryango waricaye n'ubwo ibyo byose kigeze no mu rugo rw'abana, hari impano tugomba kubaha, hari impano twabateguriye bo bwabo, ndetse ndumva tugiye kubasaba n'ubundi bene data bagahaguruka n'ubundi icyo gikorwa nicyo twagikora. Hari umwanya twateguye w'impano wo kugira ngo bahe batange impano ku bana bacu.